Goramiza kumwese mukurice BTN TV uyu munyamakuru mu Kinyarwanda agiye kwibanda ku ngingo z'ingenzi zikurikira. Perezida Paul Kagame yakiriye mu biro bye umuyobozi w'umuryango udaharanira inyungu wa Operation Smile Katmangi waganiriye ku bikorwa byawo mu Rwanda birimo kubaga indwara y'ibibari. Naho abakoreye kampani y'itumanaho ya Itel mu Rwanda bararira yo kwarika ngo nyuma yaho hasojwe Expo bakanga kwishyurwa. Turaza kwerekeza hanze y'u Rwanda aho abayobozi bo muri Afurika y'Epfo batangaje ko abantu basaga 75 harimo bamaze kumenya ko bahitanywe n'inkongi y'umuriro yibasiye umuyoboko iherereye mu mujyi wa Johannesburg. Eka tuwekaze amakuru yacu ku buryo burambuye mugiye kugerwa kugezwaho nanjye Marie Paul Niyonkuru ndetse na Yves Iradukunda ugiye kumfasha ku buhanga bw'ibyuma bitse ko amakuru ushobora kuyasanga ku mbuga nkoranyambaga zacu arizo Facebook ndetse na YouTube. Amakuru yacu ku buryo burambuye reka tuhahere kuri inkuru aho Perezida Paul Kagame akiriye mu biro bye umuyobozi w'umuryango udaharanira inyungu wa Operation Smile Katmangi baganiriye ku bikorwa byabo mu Rwanda birimo kubaga indwara y'ibibari. By'umukuru Virajugiro byatangaje ko ku munsi w'ejo aribwo Perezida Paul Kagame yakiriye Katmangi ndetse n'itsinda yayoboye ririmo abayobozi b'uyu mushinga mu Rwanda. Bari barikijwe kandi n'umunyamabanga wa Leta muri Minisiteri y'Ubuzima Dr. Eva Butera wari uherutse kubakira mu biro bye mbere y'uko bajya guhura na Perezida Paul Kagame. Baganiriye n'umukuru w'igihugu rero ku bijyanye n'ibikorwa byo kubaga uburwayi bunyuranye ndetse n'imishinga bafitiye u Rwanda mu bihe biri imbere. Operation Smile ni umuryango umaze imyaka irenga 40 ukora ibikorwa by'ubugira neza ariko by'umwihariko ubuvuzi mu Rwanda. Rero uyu mushinga ukaba wamaze imyaka isaga 14. Ni umuryango rero udaharanira inyungu yiyemeje guhindura ubuzima bwa benshi bafashwa kubona ubuvuzi burimo no kubaga indwara zinyuranye kandi mu buryo bwizewe. Operation Smile ashinzwe kandi uyoborwa n'uyu mubyeyi ndetse n'umugabo we Billy Magi ukorera rero ukaba ukorera mu bihugu bigera kuri 30 aho ufite abafatanyabikorwa cyangwa se abakorera bashake barenga 600,000 baturuka mu bihugu bigera kuri 60. Reka dukomereza amakuru yacu mu karere ka Gicumbi aho bamwe mu baturage batuye mu kagari ka Ngondore murenge wa Byumba bavuga ko bacukijwe ku bufasha bahabwaga mu gihe ngo bo bavuga ko batarabona ko babasha kugira icyo bifasha. Janvier Kamanza. Aba ni bamwe mu baturage bo mu kagari ka Ngondore mu murenge wa Byumba ho mu karere ka Gicumbi aho bagaragaza bimwe mu bibazo by'ubuzima babamo. Bavuga ko hambere hari bimwe mu byo bafashwaga n'ubuyobozi none kuri ubu bamaze gucutswa kuri bimwe birimo n'ubwisungane mu kwivuza nk'uko babisobanura. Twebwe nyine ubuyobozi imbere bwadufashaga iyo mituweli ugasanga nyine ibintu byose mbese baradufasha ariko ubu bamaje kudukuraho amaboko ugasanga ati nibirihire mituweli ati nta kintu babuze kandi nana ubu uri kureba n'ukuntu ukuntu n'izuba riba ryahishe. Nk'ubu ngubu abakecuru bajya muri VIP ni nk'abantu nka batatu gusa, urabona ko nshaje ntaho nkura. Abaturage bakavuga bati se uriya wenda aragenda, nimba ngenda nk'aho banduhuye bamvanamo. Ubwo rero ibibazo duhura nabyo nanone no kuba bavuga bati batubanye muri mituweli, tuba muri mituweli gute se kandi abayobozi ba imfashanyo bazitanga mu kubera iki? Barobanuramo abandi bazishyurira abandi, twewe ntago njyewe ntago bari banyishyurira. Babahaga amata bagezeho barayahagarika, ubwo ni kureba bameze gutya. Twebwe twifuza kuba twabona za mituweli gusa ibyiciro kubera yuko badukuyemo ngo tugomba kwifuza ngo kwiyishyurira kandi nta bushobozi dufite, cyane cyane ku bantu batifasha. Badukuyemo batubwira ati ngo ni ukwitangira mituweli kandi nta n'ubushobozi dufite. Turi kujya kwa muganga bakatwirukana, nta bushobozi dufite kuba rero
twakwishurira ngo turabakire kandi ari nta kintu dufite inzara imeze nabi. Bakomeza bavuga ko hari zimwe mu ngaruka bari guhura nazo kuri ubu nyuma yo gucuzwa n'icyo bifuza. Iyo turwaye ni ukuvuga ati ni ukwivuza imiti yo mu kinani. Izindi ngaruka ni ukuvuga ati niba urwaye ni ukuryama ukaguma mu rugo ukivuriza mu rugo wajya no kirakaze n'abana bari kurwara bakaturembana tukabura ukuntu twabavuza. Twebwe ibyo twari ibyo twababwira ni ukugira ngo bongere wenda batwishyurire za mituweli wenda imibereho buri munsi ntabwo ariko bajya babona icyo baduha ariko bakongera bakatugaruza mituweli. Hari abarwaye bamwe ikintu twakwifuza ni ukuba mwaduteza imbere natwe tukajya imbere nk'abandi nitugume inyuma iyo nkunga ikatugeraho abayobozi baza bakayitugeza ariko iyera mu nzira mbega nubwo byaboneka ni rimwe birangiza nk'umwaka batongeye kuduha. Leta nigira ikikora kuri mituweli pe turifuza yuko bagira icyo bakora tukabona mituweli natwe tukaba tukivuza nk'abantu. Kuri iki kibazo ku murongo wa telefone twavuganye na Uwera Parfaite mu karere ka Gicumbi w'agateganyo atubwira ko ari gahunda yo kubafasha kwigira no kwikura mu bukene. Iyi ni gahunda yasobanuwe ni uko nyine umuntu wafashwaga wese iyo umuvanye muri rwafasha abayumva umuhemukiye aravuga ati nshukije igihe kitaragera ariko abaturage bakwiye kumva ko nyine bagomba gufashwa guhuzwa n'amahirwe ahari hanyuma bakikorera iki ibijyanye n'iterambere ry'imibereho yacu niyo myumvire dushaka ko bajyamo. Ni gahunda ijyana n'ingamba nshya zo kwikura mu bukene strategy for graduation ngira ngo iri mu gihugu hose harimo gahunda y'uko nta muturage uzongera guhabwa serivisi kubera icyiciro runaka abarizwamo murabizi ko bitagikora ngo umuntu arahabwa serivisi ngo umuntu arahabwa mituweli kuko ari mu cyiciro cya mbere ngo umuntu arahabwe so gahunda rero ya mituweli by'umwihariko harebwa abakwiriye kuba bafashwa wa muntu tuvuga tuti turaherekeza ni wa muntu ugeze muri zabukuru imyaka 90 utagira umwana utagira munsi y'urugo utabasha gusohoka ngo ajye guhinga utabasha kuba yagira n'umurimo ahabwa ngo awukore abo nibo bashyizwe muri gahunda yo kwishyurirwa mituweli ndetse ni wa muntu duherekeza neza rwose wigereye mu gihe cye cya nyuma n'ababandi bafite ubumuga butuma nta kintu na kimwe bakwimarira byumvikane ko hari nabo dufite bafite ubumuga ariko bashobora gukora nabo ntabwo bazishyurwa mituweli niyo mpamvu rero abantu benshi bavanywe muri mituweli ubwo abo ngabo rero basigaje inyuma y'amateka ni ukuvuga ngo harimo abantu bafite imbaraga bashobora gukora bashobora guhabwa imirimo muri VUP bashobora guhabwa imirimo n'abafatanyabikorwa dufite mu mishinga noneho agahenda ariko akaniyishyurira mituweli niyo gahunda nshyashya twashyize mu bikorwa ntabwo kandi aribo bonyine ni gahunda iri hose mu gihugu. Bamwe muri abaturage bavuga ko igihe kitari iki ngo bacutswe harimo n'abasigajwe inyuma n'amateka. Umuyobozi w'akarere akomeza avuga ko amahirwe azajya aboneka bazajya bayegerezwa bakabona imirimo izajya ibafasha kwiteza imbere bakanabasha no kwigurira ubwisungane mu kwivuza. Janvier Kamanzi, BTN TV, Karere ka Gicumbi, Umujyaruguru w'u Rwanda. Dukomereje hanze y'u Rwanda aho tugiye kwihera ku bayobozi bo muri Afurika y'Epfo batangaje ko abantu basaga 75 ari bumeze kumenyekana ko bahitanywe n'inkongi yibasiye inyubako iherereye mu mujyi wa Johannesburg mu gihe abandi barenga 50 ari bari bamaze gukomereka. Abayobozi bavuga ko icyateye inkongi muri inyubako y'amagorofa 5 kitaramenyekana aho rero inyubako iri mu gace kahoze ari ako bucuruzi mu mujyi wa Johannesburg ariko kuri ubu ikaba yarakoreshwaga n'abe mu kira dafite ibyangombwa ahanini baturutse mu bindi bihugu bya Afurika. Umuvugizi w'inzego z'ubuyobozi ubutabazi bw'ibanze muri Afurika y'Epfo Robert yavuze ko iyo nyubako yari imaze igihe kinini idakoreshwa ititabwaho ariko abantu batagira aho babaga ngo bakaba bari baratangiye kuhimukira muri iki gihe cy'ubukonje. Robert yavuze ko
ukora ibyo gushakisha abantu bapfire cyangwa se bakomerekeye muri iyi nyubako bagikomeje aho nyuma y'uko amakuru y'inkongi yamenyekanye ababimukira babaga muri nyubako ngo batangiye kwibasirwa ku mbuga nkoranyambaga ibintu benshi banyafurika yepfo bakomeje kwamaganira kure. Dukomerejemo Bwongereza Grant Shapps yagizwe Minisitiri w'Ingabo mushya mu gihugu cy'Ubwongereza asimbuye Ben Wallace werutse kwegura mu minsi ishize nyuma y'imyaka ine yari amaze kuri uyu mwanya. Ni ku nshuro ya gatatu Grant Shapps ahinduriwe inshingano mu gihe kitarenze umwaka, aho yahawe inshingano zirimo kuba Minisitiri w'Ingufu, uw'Ubwikorezi n'izindi mu gihe uwo yasimbuye Ben Wallace iyo yitezweho kuziyamamariza kuba umudepite umwaka utaha. Mu butumwa yatanze, Shapps yavuze ko yatewe ishema no guhabwa inshingano nshya ndetse arashimira byimazeyo uruhare rwa Ben mu gihe cyose yamaze kuri uyu mwanya mu kubungabunga umutekano w'igihugu cye ndetse n'isi yose muri rusange. Minisitiri Shapps yavuze ko azakomeza kunga mu rya Wallace yasimbuye mu bijyanye no gushyigikira Ukraine mu ntambara igihugu kigiye kumaramo hafi imyaka ibiri gihanganyemo n'igihugu cy'u Burusiya. Nkuko mumenyereye makuru yacu ku isaha ya 12 tubageze mu byaranze uyu munsi mu mateka. Uyu munsi akaba ari tariki 31 Kanama, akaba ari umunsi wa 243 mu minsi igize umwaka, ariko akaba asigaye iminsi 122 kugira ngo uyu mwaka wa 2023 ube wagera ku musozo. Bimwe byaranze uyu munsi mu mateka, mwaka 1886 muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, umutingito ukomeye wibasiye Leta ya Carolina y'Amajyepfo usi guhitanye abantu bagera ku ijana. Mwaka 1992 Pascal Lissouba yarahiye kuyobora Congo Brazzaville. Uyu mugabo rero ngo yaje guhirikwa ku butegetsi na Denis Sassou Nguesso. Mu mwaka wa 1999 habaye impanuka y'indege ya Boeing 737 200 ku kibuga cy'indege cya Buenos muri Argentine, yahitanye n'abantu 65 barimo abakozi babiri bo ku kibuga cy'indege. Muri 2005 ho rero muri Iraq, ikiraro cya Stampede cyo ku mugezi wa Tigris mu murwa mukuru wa Baghdad cyarasenyutse gihitana abantu basaga 199. Ze kuri bamwe mu bakoreye kampani ya Airtel bararira ayo kwarika ngo nyuma yaho expirangiye bamwe bakishyurwa bo ntibishyurwe ibyo bafata nk'akarengane. Ndahiro Valence Papi. Abasaga 21 b'urubyiruko nibo bazindukiye ku kicaro cya kampani y'itumanaho ya Airtel batazinduwe no kuza gusaba akazi, ahubwo baje n'intimba n'agahinda isaza umutima ngo nyuma yo gukoreshwa mu murikagurisha mpuzamahanga ryaberaga igikondo byarangira bagategereza amafaranga bakabaye bahabwa ngo amaso agahera mu kirere. Bavuga ko bakoresheje witwa Didier yafashe barumunabe yakoreshaga muri iri murikagurisha bakirisoza akabaha ayabo ngo nyamara abangaba batigeze banahabwa n'amazi yo kunywa ngo bakaba bakomeje kwicirwa kurwara nk'indi. Twakoreraga Airtel dukorera kuri geti tugurira abana amatike ngaya amabaji barayaduhaye. Twakoreraga kuri Expo twakoze iminsi 21 ariko hari twari duciyemo amakipe, hari abo bagaburiraga saa sita, twebwe twari aba ejenti turi aho ngaho ntitwaryaga saa sita, twarakoraga mpaka saa tanu z'ijoro tugurira abana amatike mpaka bafunze geti. Noneho abo ngabo bakoraga bajya kurya saa sita baduha amakuru nyine, urumva abantu turavugana batubwira ati twebwe baraye baduhaye gisipirangira turategereza, baduha manani za batwaka amarangamuntu batwaka amabaji bikugezana n'isaha umve ngo kuko tutarishyura inzu badusoye no mu mazu, ubu ngubu ntibaratwishyura. None bari kutubwira ngo nidutahe bari kubikurikirana. Twakoreraga amafaranga ye twakoreraga 10,000 ku munsi kuko tutaryaga. Uwabwira ngo barimo kubyigaho nimugende ninde? Ni uwadukoresheje Didier. Turasaba ko twava ngaho duha amafaranga yacu kuko turakennye. Reba igihe gisipa yarangiriye. Ni agasuzuguro kenshi cyane ko ntabwo Airtel ibuze amafaranga ahubwo baduciye amazi twebwe. Nk'ubu ngubu dufite abana baba baburaye babwiriwe dutegereje ngo bazaduhembe.
umuntu umwe ngo nimuzana amaranga muntu undi munsi nimuzana amabaji mbese umve ngo byatuyobeye ibi nibyo baheraho batabaza basaba ko iyi kampani ya Airtel yakagombye kureka kubasuzugurira inkandagiro amafaranga yabo bakoreye bakaba bayahabwa ngo dore ko ku munsi buri mukozi yabaga yandikiwe amafaranga ibihumbi icumi y'u Rwanda Airtel ntabwo ibuza amafaranga Airtel ntabwo ibuza amafaranga bayafite yo kuduha ubwo sinzi impamvu bataduha amafaranga baduciye amazi muri make nyine agasuzugura nyine dufite agahinda kenshi ni ikibazo oya none se ko baba batujugunye nk'imyanda twe twarabakoreye none ntabwo bashaka kutwishyura bajya kwishyuza ngo nidusohoke ngo dutegereze amasaha abiri kandi izuba ryarakwishe kuri disipo ntabwo twariye ntamaze twanyweye none turinjira ngo hano tujye kwishyuza ngo nidusohoke rero nyina barahembwe barahiye umunsi bayatahanye kandi twe twakoze abo ngabo nta n'ikintu bakoraga no kwirirwa bicaye gusa kandi twe twaragoraga kwinjiza abantu ariko nta n'igice cy'icumi baduhaye rero namaze yo kunywa baduhaye ubu rero turifuza ko mwatwishyuriza hano bakaduhishyura amafaranga yacu uko twarakoraga kandi nta kandi kazi tugira niko twakoze murakeka aya mafaranga yaba yarasohotse uwo didi akayarya cyangwa nuko yarasohotse ntabwo turabimenya niba yarasohotse akayarya kuko abo yakoreshaga bene nyina bo yaba yabahaye barayatahana bukeye bwawo twebwe ntayo baduhaye ku murongo wa telefone tuvugana na John Magara umuyobozi ushinzwe iyamamazabikorwa n'itumanaho muri kampani y'itumanaho ya Airtel yadutangarije icyatumye aba bakozi bari barambuwe urabona kugira ngo umuntu yishyurwe atanga imyirondoro agatanga indangamuntu agatanga nomero agatanga n'iminsi bakabibara bakabikontabiriza sibyo mu gihe bitarakorwa nta payment itambuka n'ahariho hose mu rwanda ukurikije ibivugwa n'uyu mukozi w'iyi kampani y'itumanaho ya Airtel hakwibazwa icyagendeweho hacagurwa abakozi bagomba gukoresha muri iri murikagurisha bikakuyobera wabihuza n'agahinda kagaragazwa n'aba bavuga ko bayikoreraga ugasanga kutishyurirwa igihe byarakozwe nkano BTN TV ku cyicaro cya Airtel Rwanda i Remera mu karere ka Gasabo mu mujyi wa Kigali ndi Ndahiro Valence Papa Mwishimiye mukurikira amakuru ya BTN TV nshimira cyane Yves Iradukunda mwari kumwe nanjye Maripa niyo nkuru mukomeze kunogerwa n'ibiganiro byose BTN TV iba yabateguriye.